Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mame Benezeri, karibu dusenge. Yesaya 43, umurongo wa 19 kugera ku 20. Haravuga ngo dore ngiye gukora ikintu gishya, uko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembesha imigezi mu kidaturwa, inyamaswa zo mu gasozi, ingunzu n'imbuni bizanyubaha, kuko ntanga amazi mu butayu ngatembesha imigezi mu kidaturwa, kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye natoranije. Amen. Imana ishimwe. Dore ngiye gukora ikintu gishya, uko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembesha imigezi mu kidaturwa, inyamaswa zo mu gasozi, ingunzu n'imbuni bizanyubaha, kuko ntanga amazi mu butayu ngatembesha imigezi mu kidaturwa, kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye natoranije. Amen. Imana ishimwe. Turashimira Yesu duha kubyuka amahoro, kubaho imibiri yacu ikaba mizima, akadukiza. Ariko uyu munsi isezerano aduhaye riravuga ngo agiye gukora ikintu gishya. Hari ibintu Uwiteka aje gukora, hari ibintu Uwiteka yemeje gukora mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Ubu ibyo bintu ko bigiye kwaduka cyangwa se bigiye kuba ntituzabimenya. Icya mbere ni uko aharuye inzira mu butayu. Uri guca mu bikomeye, uri guca mu ahantu nta nzira uri kubona, humura, Imana niyo mutabazi. Aho nyine mu butayu hatari inzira, aho nyine muri icyo kibazo nta nzira uri kubona, nta naho gukandagiza ikirenge hahari, Imana niyo ije kuhacamo inzira. Imana niyo ije kuhagutabara, niyo ije kudutabara ngo ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Aho nyine twaburiye igisubizo, aho nyine tudashobora ubona bigoye, aho niho Uwiteka aje kwihesha icyubahiro, agatembesha imigezi mu kidaturwa. Ni ukuvuga ngo harakakaye, ni ibintu bikakaye, ni ibintu bikomeye, ni ibintu umuntu urebesheje amaso y'umubiri uvuga ati aha ngaha kweri. Inyamaswa zo mu gasozi, ingunzu n'imbuni bizanyubaha. Haleluya. Umwami yubahwe, umwami asingizwe, umwami ashyirwe hejuru, kuko ntanga amazi mu butayu ngatembesha imigezi mu kidaturwa. Uyu ni Uhoraho, niwe utanga amazi mu butayu, niwe uduha ijambo ridukwiriye mu bihe bikomeye. Ijambo ry'Imana ni amazi amara inyota. Ijambo ry'Imana riratumurikira. Aha nyine mu byo turi gucamo, hano hari inzitane, tutari kubona inzira, tudafite igisubizo cy'ibyo turi gucamo. Hari Imana, hari Yesu ubiri hejuru kandi ubirusha amaboko. Hari Yesu ushobora byose, Elishadayi. Hari Yesu ugira gutya akadutabara, ngo kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye natoranije. Twaratoranijwe. Uwiteka ntabwo yadutererana, ntabwo yatureka gutyo ngo tureke se tunanizwe, ahubwo atugirira neza umunsi ku munsi. Atugirira neza, adukorera ibyiza, ajya yitamurura aho rukomeye, ajya yitamurura muri byinshi mu buzima bwacu. Yatamu Uwiteka, isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu. Ariko kuko Uwiteka agenda aducira inzira, haleluya, kuko Uwiteka agenda adutabara, twe gutinya umutabazi arahari, twe kugira ubwoba, yarazutse ni muzima, twe kugira ubwoba. Aho nyine mu butayu, aho turi kunyura, aho nyine muri ibyo bikomeye, mu bihe bikomeye, hariho Imana ishobora byose. Hariho Yesu wazutse ntakiri mu mva, ni muzima, kandi adufitiye ibyiza byinshi. Haleluya, adufitiye ibyiza byinshi. Niyubahwe rero Kristo Yesu, nasingizwe. Muhaye icyubahiro umwami w'abami, niyamamare
none n'iteka ryose. Reka dusenga Imana. Papa ndagushimiye, uduhaye ibihe byiza, uduhaye gukanguka, uduhaye ubuzima. Nushimwe ko iyo uvuze ngo tubeho tubaho. Nushimwe ko iyo uvuze ngo tumererwe neza tumererwa neza. Iki gitondo kandi nushimwe ko ubyemeje, ko ari wowe uje kudutabara mu nzira z'ibizigo, mu nzira z'ubutayu, mu nzira tutari kubona icyo twakora, mu nzira tutari kubona aho twahagarara. Ariko uri umwami mwiza ushobora byose, uri umwami mwiza. Haleluya. Uhindura ibyanze guhinduka bigahinduka, uhindura ibihe n'iminsi, uhindura ibyari bituremereye, uhindura ibyatumizaga, uhindura ibyari amateka mabi aduhindura tukagira amateka meza. Ndagushimiye Mwami, ndagushimiye kuri umutabazi mwiza, ndagushimiye kuri umutabazi udutabara tutaranataka. Wowe uradutabara tutaranataka, wowe wumva gusenga tutaranataka, wowe uradusubiza tutaranataka. Utubereye byose, utubereye ibyiringiro, utubereye imbaraga. Mwami himbazwa, Mwami niwubahwe, Mwami nushyirwe hejuru. Izina ryawe ni iry'icyubahiro. Ndasenze ngo amaraso ya Yesu atwoze, turihannye Mwami Yesu. Kubw'ubutayu hari aho tunanirwa, kubw'ubutayu tutari kubona inzira, hari aho Mwami twiheba, kubw'ubutayu hari aho tugira ngo wagiye, kandi uri kumwe natwe Mana. Ndagukunda Mwami, ufate kontrole y'ikintu cyose uyu munsi. Haleluya. Nkuko wadusezeranije kujya gukora ikintu gishya, twakiriye gukorerwa ibitangaza bishya n'Imana. Kora ibintu bishya Mwami, mu mbabazi zawe biracyashoboka. Amazina yacu kora ibintu bishya, mu ngo zacu kora ibintu bishya, mu rubyaro rwacu kora ibitangaza bishya, mu murimo wawe kora ibitangaza bishya, muri iki cyumba cy'amasengesho kora ibitangaza bishya, mu mibereho yacu kora ibitangaza bishya. Tuvugire Mwami. Haleluya, haleluya. Gumya uharura inzira, gumya utembeshe imigezi mu kidaturwa, gumya usobanura ibidasobanutse, gumya wubike ibyari bitwubikiriye, gumya usobanure Mwami mu buzima bwacu. Gumya Yesu, gumya utugirire neza. Haleluya. Ushyira amahoro ahatari, ushyira umutuzo aho utari. Imitima yacu ituze imbere yawe, ubugingo bwacu buyoborwe nawe, imibereho yacu turayiguhaye. Mwami uganze uyu munsi. Mwuka wera w'Imana ukore biremera, ukore imbaraga zawe zigaranze kuri buri saha y'uyu munsi. Ukoreho ikintu gishya Mwami. Uyu munsi ukora igishya, uyu munsi utegeke, uyu munsi umenagura ibyari ubutayu, uyu munsi udutembeshereza imigezi. Imitima yari iguye isari, wongera utembeshemo imigezi, wongera usuke ibyishimo, wongera usuke guseka, wongera usuke kunesha kwawe. Urakoze Papa, shyirwa hejuru. Ni wowe Mana, nta yindi Mana iriho kandi nta n'izaboneka. Ni wowe Mana ibeshaho, ni wowe Mana imenagura iby'ubutayu ikabirangiza. Ni wowe Mana yubika imisozi ukayubikana umuraba, yimura imisozi ukayubikana uburakari. Turagushimiye, twakiriye ibitangaza byawe bishyashya, twakiriye indirimbo nshya z'amashimwe, twakiriye ibihe bishya byo kugirirwa neza nawe, twakiriye ubundi buntu ndetse no gutabarwa nawe. Urakoze Mwami, singizwa none n'iteka ryose. Amen, amen. Imana ishimwe, Mwami ahabwe icyubahiro. Haleluya. Ntiwajye gukora subscribe no gusangiza n'abandi. Shalom.